Tubahaye ikaze mu gace ka Tour du Rwanda 2023 aho abasiganwa bajye guhaguruka mu karere ka Bugesera ni mu mujyi wa Nyamata berekeza mu mujyi wa Kigali ni ku ntera ibirometero 115 na metero 800 muri aka gace hajye guhaguruka by'umwihariko abakinnyi 65 bayobowe n'umukinnyi w'umubirigi reserve William Junior ukinira ikipe ya Quick Step Sudan akaba akurikiwe ku rutonde rusange umukinnyi Bujak Anatori akaba aribo bagurutse bari imbere ese baraza gukomeza kuguma ku mwanya w'imbere mu rutonde rusange cyangwa se harimo induka zishobora kuza kuba nyuma y'agace ka karindwi inguzanyo za koje banke zitandukanye dufite inguzanyo nyinshi ariko by'umwihariko uyu munsi twazanye inguzanyo yitwa home equity release iyo nguzanyo igenewe abantu basanga bafite inzu aho uyizana tukabaha agera kuri 70% y'agaciro k'inzu yawe ku isoko aya mafaranga uyakoresha ibitandukanye waba wayashoramo imari wakubakamo indi nzu se cyangwa se ibindi wikwishyura ishuri n'ibindi bitandukanye wifuza twitanga mu gihe kirekire imyaka 10 kujya ku 15 kandi kunyungu iri hasi cyane mwatwe gye twa kuyongoza nziza indi nguzanyo twazanye uyu munsi ni ya yisubiza loan express
iyo nguzo twitanga mu gihe cyo cyane kuko nikemura byihutirwa bya buri munsi ese uwe nimanuka mu muhanda ukeneye amafaranga yihutirwa uratugana iyo nguzo dutanga kugera kuri miliyoni 5 nta ngwati kandi dukubira nabantu incozi ya 15 umushahara wabo ni nguzo nyishimishije cyane ifasha abantu gukemura byihutirwa kwishyura amashuri kwa muganga n'ibindi byinshi rero hejuru izo ngizo nyinshi harimo iza mortgage kubaka cyakufira inzu cyako wanagura inzu yo guturamo batugane biteze imbere bagura amazu hari inguzanyo y'imodoka kubona cyane y'imodoka hari overdrafts ni batugane uyu munsi tubahe inguzanyo zituma biteze imbere hari equipments abantu bakeneye kugura ibikoresho byo mu mazu yabo ku bindi bisobanuro birambuye baduhamagara ku murongo utishyurwa 50 50 ukino w'amagare irushanwa tubwirwanda Mutariani Manuel Tarozzi ukinira ikipe ya Green Project Bardiani niwe wegukanye etape ya 7 ya Tour du Rwanda 2023 abasiganwa bahagurukiye mu mujyi wa Nyamata berekeza mu mujyi wa Kigali ku musozi wa mo Kigali nyuma yakagashe umunya Eritrea Henok Murubran akaba yahise yongera kwisubiza umwambaro umuhondo nkuyoboye abandi ku rutonde rusange Umunyarwanda uza hafi ku rutonde rusange akaba ari Muhoza Eric uri ku mwanya wa gatandatu aho arushwa uwa mbere amasegonda 8 biteganyijwe ko Tour du Rwanda 2023 izakomeza ku munsi w'ejo ku cyumweru hakinwa agace ka 8 ari nako ka nyuma muri iyi Tour du Rwanda aho abasiganwa bazahagurukira kuri Canal Olympia bakazenguruka mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali mbere yuko n'umundi bazasoreza kuri Canal Olympia ni ku ntera y'ibirometero 75 na metero 300.